Mwiriwe neza abantu banjye, ni kuri Sitani 204 TV, ikaze ikaze ikaze, yambi yambi, nari mbakumbuye. Rero mbonye iyi nkuru ndavuga ngo sindara ntababwiye amakuru kuri iyi nkuru, ntababwiye uburyo bwo kuyirinda, ntababwiye ibiribwa dushobora gufata kugira ngo twongere ubudahangarwa bw'imibiri yacu, kugira ngo iyi COVID-19 yongeye kugaragara mu Rwanda tuyirinde, tuyikumire, ninaza isange imibiri yacu ifite imbaraga. Dore rero ibiribwa n'ibinyobwa tugiye gufata kugira ngo iyi COVID-19 tuyirinde. Ikintu cya mbere ni ukwibanda ku biribwa birimo vitamini C. Vitamini C iboneka mu ndimu, iboneka mu maronji, iboneka muri izi mbuto zose zirura. Ni ngombwa ko dufata iyi vitamini C kuko yongera ubudahangarwa bw'umubiri. Iyi COVID rero iyo ije igasanga umubiri wawe urajegajega, ihita igufata kandi irababaza, irababaza, iraryana, irakuvunagura, umva COVID ni indwara mbi, ni indwara mbi, ni indwara mbi, niyo mpamvu mvuze ngo reka mbabwire imiti tugiye gutangira gufata cyangwa se amavitamini tugiye gutangira gufata kugira ngo ninaza ikakugeraho ku mubiri izasange usa nk'umuntu wikingiye. Tangira unywe icyayi cya tangawizi, ushyiremo umwenya, ukamuriremo indimu. Iki cyayi ujye ugifata mu gitondo na nimugoroba kugira ngo byongere ubudahangarwa mu mubiri wawe, kuko COVID iyo igeze ku mubiri ufite intege nke, iyo igeze ku mubiri udafite imbaraga igasanga nta budahangarwa, iragufata ikakuzahaza ndetse bikaba byakuviramo n'urupfu. Hanyuma rero ibimenyetso bigaragaza COVID ushobora kwibonaho ukumva ukaba wakeka ko urwaye COVID. Icya mbere ni ukubabara mu umutwe, kuribwa umutwe ukumva ufite umutwe. Ikindi cya kabiri ni ibicurane, cyane cyane inkorora, ya nkorora yakaye idacika. Ikindi cya gatatu, wumva umubiri, ingingo, umeze nk'umuntu wavunaguritse, wumva wagira ngo baraye bagukubita, ukumva neza neza ahantu hose wacitse intege, ibi bintu aba ari COVID yagufashe. Ikindi kimenyetso ni igihe wumva utanukirwa, nta mpumuro, ukumva nta appétit ufite, ukumva ibintu byose nta na rimwe uri kumva, nta buryohe, nta bubihe, n'iyo ibintu byahumura ntibishobora kuguhumurira, ntunukirwa, uba uri aho ngaho gusa nawe utazi ukuntu umeze. Ibi bimenyetso nubyibonaho uzihutire kugana kwa muganga bagufatire ikizamini barebe ko atari COVID. Hari ukuntu ushobora kubyitiranya na malariya kubera ko COVID nayo uba ubabara umutwe ndetse ukababara no mu ngingo. Ariko nubona hajemo inkorora, hajemo uducurane, hanyuma ukumva urimo urababara cyane cyane mu gatuza, mu bitugu, mu mbavu, uzahite wihutira kujya kwa muganga kubera ko iyo ni COVID izaba yakwatatse. Uzahite ujya kwa muganga vuba vuba, ariko mu gihe itaragufata mutangire dufate imbuto, dufate imboga, tunywe amazi, umubiri wacu tuwongerere ubudahangarwa, twibanda ku biribwa birimo vitamini C. Ibyo ni imbuto nabibabwiye, ni indimu, ni amaronji, ikintu cyose n'amazi ugiye kujya unywa ujye ukamuriramo umutobe w'indimu, ufate amaronji urye, mubihe abana banyu, mubikoreshe ku meza, repas yanyu ntiyongere kuburamo indimu n'amaronji kugira ngo mwongere ubudahangarwa bw'imibiri, kuko COVID iyo igeze ku mubiri udafite ubudahangarwa, umva ihita ikwataka kandi irakuzahaza bikaba byakuviramo n'urupfu. Ngaho rero nimwirinde, kwirinda biruta kwivuza, mufata icyo cyayi kirimo tangawizi, kirimo umwenya ndetse mugakamuriramo indimu. Iyo bibaye byiza, kugira ngo vitamini zose zisigare mu ndimu, ufata indimu ukazironga neza, ugakatiramo muri cya cyayi utetse. Nazo ntute bya bishishwa ngo ukamure umutobe gusa, ahubwo uradukatakata kugira ngo vitamini zose ziri mu ndimu zisigaremo, kuko burya mu gishishwa niho habamo vitamini nyinshi. Rero icyo cyayi mujye mukinywa kugira ngo mwongere ubudahangarwa bw'imibiri yanyu. Murakoze cyane. Niba ari ubwa mbere tubanye, kora subscribe kugira ngo uzajye umenya n'ibindi bintu byinshi byerekeranye n'ubuzima, ibintu byinshi bidufasha kwikiza ibintu biba bitubangamiye. Hanyuma namwe rero mwamaze gukora subscribe, ubu butumwa ni mu busangiza abandi bantu bamenye uburyo bagiye kuzamura ubudahangarwa bw'imibiri yabo, kandi dukomeze tugire isuku, twoge intoki. COVID murabizi ko irandura, rero tugire isuku, dukarabe intoki n'isabune n'amazi meza, hanyuma ubundi twongere ubudahangarwa bw'imibiri yacu. Muhumure, kandi leta yacu nayo iri maso. Murakoze cyane, dukomeze twirinde, Imana iturinde twese.